Yesu nashimwe bene data reka nongere gushimira Imana yaduhamagaye ikaduhamagara umuhamagaro mwiza utarobanura ku butoni muri inzira yo kwizera hari gihe umuntu aba mu buzima cyangwa muri sosiyete hari ukuntu sosiyete dutuyemo ifite ukuntu ihagacira abantu ikabashyira ku rutonde ikagenda ivuga ati uyu ntashyitse uyu hari ibyo abuze hari igihe rero ko sosiyete dufata bigora hanashaka kuba ku mupfakazi rero akenshi mu bintu bigoye nabonye ni ukwitwa umupfakazi nabonye rwose nagenganira n'abantu benshi byabayeho iryo zina nta muntu urishaka iyo umuntu yapfakaye nta muntu ubishaka kubera ko ubwabyo no kubimwita biramukomeretsa ariko twanabihera mu itangiriro aho Imana yavuze ko atari byiza ko umuntu aba wenyine nanone rero ibyo bigatuma umuntu yabaye wenyine nta n'ubwo bishaka bimutera igisuzuguriro akumva ntabishaka ariko ikintu cyagiye kintangaza ni ukuntu Imana ibyo ngibyo bimeze gutyo iyo umuntu asigaye ari umwe apfakaye Imana ijya imufatana ikamukoresha ibintu by'ubutwari nabonye muri biriya rero abantu b'abapfakazi Imana ikabagarukaho ikabayerekana nk'abantu b'agaciro ikibabaje ni uko tutajya tubitekereza nushaka umuntu ngo abyemere Imana agiye ikoresha abapfakazi ibintu bikomeye muri Bibiliya ni ukuvuga rero ngo umuntu ashobora kuba ari imfubyi ashobora kuba nta muntu agira n'umwe babana ku isi bavukana ushobora kubuza umuntu mu muryango w'ingenzi ariko Imana ititaye kuri ibyo bintu no ku isi bivuga ikawukoresha ibintu byananiye abandi nahoze nsoma muri Luka 21:1 ngeza kuri 4 ndeba ituro ry'umupfakazi byarantangaje cyane sinzi ko Yesu ajya yitegereza amaturo yacu akanayabara akamenya icyo uzanye n'icyo usigaje ahangaha nusoma muri Luka 21:4 kugeza ku wa 4 urasanga ahantu Yesu ngo yarebye mu kibo cy'amaturo Yesu atanga itangazo aravuga ati ndashaka gutanga itangazo ry'uko amaturo abatanze amaturo urumva bagize amatsiko murebe nawe bavuze bati tugiye kuvuga amafaranga abantu batuye akenshi abantu bagiye gutanga ituro baritanga bihishe cyangwa se bakarambura ikiganza bakagihina mutagira umenya ikintu utuye ariko muri kamere yacu dushobora kureba umuntu bitewe n'uko ahagaze n'ibyo afite tuti niwe utuye menshi ariko Yesu afite ukuntu akoresha imibare ya Yesu si kimwe n'imibare yacu imibare Yesu akoresha iratangaje Yesu ntareba icyo uzanye gusa areba n'icyo usigaranye icyo nacyo cyarantangaje Yesu ntagareba ikintu utanze ngo avuge ngo utanze ikintu kidasanzwe areba ahubwo n'icyo wari ufite aro tusoma uburyo cy'uyu mupfakazi mu bice kwina kimwe ku murongo wa 4 muri Luka igituro ry'umupfakazi ngo Yesu yaravuze ngo muri mwese nta n'umwe watanze amaturo menshi nk'uyu mupfakazi urumva abantu bahise bagira amatsiko baravuga bati se umupfakazi ko n'uko ryari ikibazo ayakuye Yesu avuga ijambo ryiza avuga ngo mwebwe mwatanze ibyo mwasaguye urumva bari abakire ariko uyu ngatanze icyo yari afite cyose icyo yari acungiyeho yari atanze urufaranga rumwe rwo yari afite ararutanga bihita binyere ku buryo cy'Imana ikora imibare imibare y'Imana twe ni yacu Imana ntireba ibyo uzanye ireba n'ibyo usigaranye iki kintu cyarantangaje ndibuka agafuka umupfakazi ku gitabo cya mbere cy'abami 17:9 ubwo Eliya Imana we yagiye kumutunga ugize ngo yakoresheje nde hari abakire benshi mu gihe cya Eliya ariko Imana yarebye umupfakazi guturagura udukwi tubiri n'akana yari yifitiye iramubwira ngo mbwira Eliya ngo ufite umukire uzagutunga aragenda umupfakazi Serifati ufite agafu gake ngasigaje ngo kuvanamo umutsima we n'umwana we bagapfa niwe Imana yabwiye Eliya ngo azagutunga nawe itekereza reba ukuntu Imana iteye imibare y'Imana yatangaje nigeze mbona nanone ibijyanye na n'umwana w'imfubyi wari kwa Namani wabashije kurokora Namani umwana w'imfubyi cyangwa se umwana banyaze bakuye mu ntambara ariko umwana aragenda abwira Namani ati icyambo kamenya Imana Isiraheli wakira ibibembe ibi byatumye rero mvuga ngo ufite umusaraba mwene data wanyemereye ukamenya ko icyiciro cyose cy'ubuzima umuntu arimo iyo yemereye Imana yamukoresha ibintu birenze uko abantu bamubona ikibazo nuko tutabyemera ariko icyo namaze kumenya Imana imenyereye gukorana n'umuntu wese icyo cyose umuntu yaba arimo reka nkwifuriza rero kuba umuntu utagora Imana mu buzima bwawe uyu yemerera urumva ko uyu muntu atanze ituro ngo riruta iry'abandi ubu ni ukuvuga ko
riruta andi yose. Ntago Imana ireba rero ubwinshi, ireba ubwiza bw'ikintu n'umutima umuntu agitanganye. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Then you.